Putin yarakaye, uri kuyireba ute? Nziza pe, nta kibazo cyayo, uzi ukuntu imeze neza. Ubu ngubu ibyuki byose sibyo bigezweho, si by'iki gihe, ibizungerezi. Noneho kujya uranca inyuma. Oya, nta nzaguca inyuma cyane. Hari umuntu wabimbwiye. Oya, reka nkubwize ukuri. Kurya. Reba karangije kubiritura, tumujyane tudasanga irangiye. Kaza kumureba ndebe ko. Mugire vuba vuba maze kize gihanaguye n'ibyo bintu udasanga Yego, batwina narakaraba, aguzuye. Yego. Uko yaheze mu kazi byagenze ute? Ubwo nanga afite abandi bagore ku ruhande, hari nuko ntabazi. Ubwo Mana, sinzi ko afite abantu muri bagore, sinzi nimba yanangira. Ngabo igihe yagendeye ntawe, n'ino mbuga yaraye. Imbuga imeze nabi pe. Ubwo ndaje kureba mama Ntuza da, mama Diane, ambwire amakuru y'umugabo wanjye. Yambwiye ko ayazi, ngo afite ikigore ku ruhande. Mana, nimba namukubita, sinzi ibintu namukoresha. Ubwo ntibyoroshe. Oh my God! Chéri. Umeze ute? Ogira sindacakureba. Ntabwo ndi kugaragara. Aho nsigaye mfite amataratara, ibintu byarahindutse. Yego. Umeze ute se bundi? Ongera umpobere rwose nubwo bwose uri kubona ntari kubimpuza. Ubona habaye umusore da. Byose None kuva rwagwana rwagenda si nturi kureba. Ngo da. Naguze Wambaye n'impuzu. neza. Iyi nayiguze Putini yarakaye. Kuyireba ute? Nziza pe, nta kibazo cyayo, uzi ukuntu imeze neza. Ubu ngubu ibyuki byose sibyo bigezweho, si by'iki gihe, ibizungerezi. Noneho kujya uranca inyuma. Oya, nta nzaguca inyuma cyane. Hari umuntu wabimbwiye. Oya, reka nkubwize ukuri, hari ikintu nabonye uyu munsi. Noneho ko wambaye gutya. Uri kubona noneho atari intuza, ni nk'umusirimu. Yego, wambaye Oh, neza, wambike neza chéri. Yego ra. Ariko aho sinzi ahantu wambariye nabi, hano wari uri sinzi ahari. Oya, n'uruzungerezi rwanyambitse gutya. Ibintu bijyanye n'imataratara, uri kubibona ute mbese? Abantu bambaye neza pe. Yego. Ukuntu ukeye. None si uzi aho rwa rwana rugendeye? Ubu bintu byose ndi kubona ari amagudu. Reba iragatiki. Imeze neza. None se Yego. ajya bamwohereje iwanyu? Sinacohereje iriya kwa nyogokuru, si kugira n'ibisambu nishakira. Oya. Ni kugira kizabe kiriyo. Kuko aho kigeze hose ngo barapfaga. Naravuze nti nikigenda kirundi iyo ngiyo. Aba ariyo kintu. Ni ukuri kose, uri kubibona utari? Nta kibazo pe, umeze neza, uzi ukuntu ukeye. Umeze neza pe, wambaye n'ipantaro Imeze nziza. neza. Ariko uzi ko wahinnye ukuguru kumwe. Oya, ni intuza n'imyambaro igezweho, bimwe by'abasirimu. Uri kubibona ute? Umeze neza, nta kibazo pe. Yego Mana, none se uriya mwana namutwaye mfite inda ye, nta mahoro nagize. Ubu ngiye kumubyara kwa muganga, n'umuganga Na muganga ngo wamubyajije ntiyahise apfa. aho yahise apfa. Ego Mana n'uwaje nyagasani. kumuteruraho nawe yarapfuye. Bose. Ubuzima twabayemo kubera uriya mwana. Si Ntabwo nkigira ikigusha, si inshuti ikigusha. ntacyo. Urajya ageze imyaka, ageze ufite imyaka 6, umujana kwa mama. Ageze kwa mama, mama nawe warapfuye, papa nawe barapfuye. Oya, ntabwo twamujugunya, ariko ngushakira. Oya, nji ubundi mba nkusobanuriye impamvu namujyanye iriya kwa ba nyogokuru, iriya mu rugo, nuko nshaka biriya bisambu byose by'aba bene wacu byose mbyijaniye. None ni iby'iwacu, sibyo? Nabyo tuzabijana byose, tuzabijana. Ariko uriya mwana yabaye ikibazo rero mu mudugudu, na mudugudu nawe ya mudugudu wacu nawe yahise apfa. Turabigenza dute ngizo? Nawe yahise apfa, na gitifu arapfa. Ubu ubwo tuzamura. Wose niko biri kugenda. Ii. Igabo ubu Nta tubi. muturage ukiza kuvuga ngo yemwe muraho, avuga yemwe muraho ntibakubita nahita apfa. Sibyo urumva bibaho? Turabigenza ute? Turabigenza ute? Mbabarira umbwire. Ntabwo urambwira umwanzi ikintu nka papa we, ikintu Tubigenjeje tugomba ute? gukora, no tugomba gukora iki? Mbwiza. Nta mugore ukiri, nta nshuti nkigira y'umugore, ntayo. Mvugane nawe ntibahura. Bose ni yamuvugisha bagahita bapfa. Ni ibibazo mu bindi. None biragenda ute? Ewe we. Fata umwanzuro nka nyir'urugo. Ariko rero nungutse agatekerezo, wazamujana tukakigurisha. Wabona se bakiriya batwa? Tuzashaka iyo tukirunda tukigurisha iyo. Nabyo byaba Bazaduha, byiza. tuzajana. Baduha amafaranga mana, twaguramo akarima. Nta kundi, naho bitabaye Iyo ibyo inshuti zose twaguramo zadushyira. n'uduhene. Hari uburyo babivuga, noneho ukareba ko ayo baguhaye. Mbese wabonye umukiriya wangahe? Twabaze tuzamushyira. Baduha amafaranga tuguramo uduhene n'amavuta. Wenda. Muraho, muraho. Tubera ururumba. Muraho pa. Mama. Wa wundi. Rwawe ndebe ndebe, uje gukora iki? Wabaga he hano? Nagarutse, ya misiyo wampaye ndayisoje. Urayirangije? Ndayirangije. Urayirangije byose? Ndayirangije. Akora. Ndayirangije, ndayirangije. Uri kumva ibyo nakubwiye? Arayirangije. Ndayisoje pe. Ubu ni ukuvuga None ngo se ko mbona wananutse, wagira ngo yabaga nta nubwo waryaga? None ko nageze kwa marume agapfa, nagera no kwa nyogokuru naho bagapfa, urumva ibiryo nararyaga mbikura hehe koko, ko numvaga n'inzara no kujya guca igitoki munsi y'urugo ko byananiraga? Nta maboko se wari ufite ngo baje gusaba n'ikiyede? Ese ikiyede, kandi aho ndi kukubwira aho nageraga hose barapfaga. Kamara, ndeba noneho ukuntu wagiye umeze, dore ukuntu uje umeze ko. Oya, ntacyo. Ni ukuvuga ngo rero ya gahunda Ntabwo yadiro biragenda bite? Ni uko umurunda mu cyamunara ni icyamunara, ahubwo ikibazo igihe kizaza. Ese mama, mutabeshe koko, mugiye kuneza cyamunara? Oya, ntabwo ari wewe. Kaho. Ibijanye n'amasambu ntari iby'abantu, ahubwo icyariye. Oya, ntuzi ko ari kuza, ahubwo genda mu isafuriya, genda nteze ibijumba n'ibishimbo. Uko nari maze iminsi. Kijane kije kuri tura naho se reka tukigurishe. Ngo ako bafashe nomero zabo ngo bari gushaka. Nyine naciye ku ntuzi cyamunara iri kuba. Ahubwo kuko bose barakaye, bari kuzaja barabajaniye za Bugande. Ahubwo aho kugira ngo abantu bose baducikeyo kubera we, agende muteze shamunara duha Tukizanire mu amafaranga, Buganda. agende tuzabyara Abo baduha tuzanako. Tuzabyara kabucura Umugambi yikubaye. ni uko, ni ukuri kose, ahubwo cya gishinge si wagikuyemo? Yego, dore nagivanyemo, ntakirimo. Urakoze, turabyara undi. Hanyuma rero genda urebe niba cyarangije kurya ibyo bijumba, ubundi tukijyane tudasanga irangiye. Kajya kumureba ndebe ko. Mugire vuba vuba maze kize gihanaguye n'ibyo bimwe udasanga batwina aguzuye. Yego, nyarutsa. Ese ubu baraturitura ngahe? Mana nyagasani, ariko ngo baraduha rwose, turemera tugashyikira, kuko ubu kitubereye ikirungu, kitubereye iki, aho bakiri kugera bose bari kurindimuka. Ubu si natwe, si twe dukurikira, reka bakijyane. Umwana yarangije kuryara birikanyi karame bino hano. Nka reka nari maze n'iminsi ngukumbuye. Uzi ukuntu numvaga ameze, noneho ndikumva amazi. Si uyu kumaze wambara neza ndo. None se ko kwa kakano urabizi ko nta myenda zibaga, ngo wenda nakabaye kuba narazambaye. Ese ni ibiki witeze? None se kari ko nabaga ndiriya higiriya, ariko meze ubwo urukumva Nshaka ntibyari kugira ngo kuzagenda mperekeze gute? ngiye hirya mu mujyi mperekeze. Ugiye kungurira imyenda zo kwambara se? Nzana ugapfuka. Si wumva se? Mfite n'ikibazo kuri uriya munara uri kureba ari gutinda we vipi? Namuhamagara. Ariko tuvuge ibintu tubisubira sha, iriya yari imari kabisa ndakurahiye. Uzi ko nagiye umuhinzi agahita nkubita amafaranga ashushe, avuga uyu ni umuhinzi cyangwa ni umumiliyoneri, ahubwo ni uko abaturage babaga bafite amafaranga. Uriya nawe arashyushye, maze kumuhamagara. Oya, arashyushye uriya, nta kuntu yaba adashyushye kuko bajya barangira n'abantu bo hanze. Umuvaburaya. Narumvishije ngo uriya mugore ajya agura n'abana, mwana akabajyanira ngo bya bitinganye byo hanze bikamwishyura ashushe. Umva rero, tugomba kwihagararaho akaduha yashushe, atayaduha Icyo dupfa ni ayacu. Tugashaka abandi ntabwo babosi. tubizi. Oya, yamujyana akamwica, yamujyana Mbese akagira ntatureba. uti ibyo ntabwo njye bindeba. Ntabwo Icyo mpfa bitureba. n'ayanjye, ubundi abana banjye bakarya bakamererwa neza. Ahubwo ari hehe? Yaba yaraje? Nzamuhamagara. Gira vuba ahubwo, yaba Kamuhamagara, yaraje. ari kudutindira, inyota igeza aha. Ari kudutindira Nurungewe kabisa. umwuka waheze. Mana. Ibaze tuwane byaba ari Umva, turakize, turakize. Abantu bose tuzajya tubagurisha, tugenda tugurisha umwe umwe umwe. Kamuhamagare. Aho tubazabajyana ntibibarebe. Gira vuba ahubwo. Kamuhamagare sha. Aho ubundi bwo mva. Ciyemo. Ariko rero yaratubwiye ngo ari muri aya ngo ari muri bwa bubene bwa hano inyuma Araje we, ntugire ikibazo, araje, ni umuntu wacu, araje. Ngo ashaka benshi, ariko urabafite? Turabamushakira, turabamuha se ko atayifata? Umukupe burageze hafi. Buriya ari kwanga kutwitaba kubera agiye Nta nubwo akunda umuntu umuhamagara, uramubipa agahita aguhamagara. Yaravuze Buriya ati araje. Araje ahubwo kambe ndica inyota, kuko ubu ngubu mu kanya ewana tugiye gufenkenya mwana. Turarya agakoko. Turarya twumve tuguwe neza. Usibye ko nubwo bagiye kutuzanira imari shamba nkuroga, ntabwo nzi ngo ni imari imeze ite. Ni imari nziza. Ni wowe wayisharasha iriya mari, njye ngomba kubanza nayisuzuma. Urabizi dutubuye nta kashi nzima twajya tubona. Ni imari nziza, ni imari nziza, wowe urabibona. Uriya mugore ariko ubundi yewe naganiriye nawe rero arambwira ngo hari abashugamami baba bakeneye abasore beza, ngo hari abagabo baba bakeneye utunyogo tw'udukobwa, baba bati ariko burya hanze bararya. Reba ibisore byose tujya tubahereza bakajyana. Ibyo ntabwo bitureba, icyo dupfa ni amafaranga. Tuvuga ibintu dusubira ibindi. Bavuze ati wowe nkushire ku isoko. Baguha mba nkuroga. Ushaka kungurisha nanjye? Ndeba ku kuboko kwawe nkabona bayama ndakurahiye. Uzi ko bayama. Ubu rero umva nkubwire komisiyo ngiye kugwa ni ugushaka umugore mungana ubunini. Nzamubona ariko barahari. Ubutaha ewana uzaza n'umugore umeze nkawe ukumeze. Ushaka kungurisha fotokopi yawe neza neza neza. Ntayo bakwiye. Azaza ariwe. Ntayo. Ngo iki? Ntayo. Mbwira mushire ku isoko ureba ayo baraba. Kereka dushaka kuyarya ariko kugira ngo banjyane ntabwo byava. None ubundi najya nkinana nande misi yose ahubwo. Twayaryaho icyo kintu twagikora. Tuzabigenza ahubwo mabujamwa buriya urasi uri guhinguka. Ubwo niwe. Wabona. Tuze rero atatwumvira amabanga tugomba kwiyorobeka nyine tukigira inama, ariko nanone tuyamuce uriya mugore abagayafite arayaduha. Ni umuzungu niko kuri ahubwo mbuze aho mba nicaye. Ibi bintu rero dukora nubwo biba bitemewe turicara ubwo se twaba twicariye ibintu ariko nyine tutegereza amafaranga turicara hahandi turi kwiyakira. Nta muntu uba ugomba kumenya diru zacu kuko urabizi ibintu dukora ntabwo biba byemewe. Njyewe bazi ko ncuruza ibitenge. Njyewe bazi ko ndi umu bizinesi ubumbisha amatafari mu kinombe, ibintu byarakomeye. Abaturage umuntu aba yabaringaritse byararangiye, ni ukubarinjarika nyine ubuzima bugakomeza. None twabaho dute? Kwaka ari akazi ahubwo twitomboreye. Reba sinabikubwiye aturutse kuri cya kinombe cyanjye ku matafari yanjye, ariko urabona uburyo ki nanjye ndi umuhanga, abakozi bose mba nabasibije kugira hatagira umenya je zacu ziraje zirakaze. Ariko buriya umbona ute yaje direct mwana ni mu cyaro ese mani naje kugura mabuja yaje mabuja ndarero mabuja wangu nereka imari hari imari irashyushye nizere ko mabuja kubwira imari irahari ishushe umva ishushe gira uti gutya se amafaranga arahari ntago ikibazo cy'amafaranga urabizi mabuja ninkubwira ngo imari ishushe urabona nuriye indege nje kubakinisha ahubwo mwabonye bangahe ahubwo hari bangahe ahubwo ushaka bangahe njye ni 10 nabatwara nababona ushaka ubwoko bw'abantu ushaka niba ari abasore ukumva abasore nyine uratubwira ushaka ubuhe bwoko ushaka abo gukora iki abakobwa ushaka abo kumaza iki byose nimba ari n'abakozi bo imari turi nazo ngira abantu ushaka yego yego ni ukuvuga ngo indaya batinganya abapfubuzi abo ngabo aha abo we nakubonye umva ni wowe nteze ni wowe wanjye umva ubu rero barahari wowe tuza abo bantu bose nk'uko ubivuze wagira ngo warose inzozi urimo neza ushaka abangahe mana yanjye ngiye niyo wama n'ijana nabatwara rwose umubare ushaka izi saha wenda zino saha kuko ushaka nk'abana cyangwa batatu baraboneka abo babiri amafaranga apfa kuba amafaranga rero ntabwo ngenuriye indege ngendakurira indege nshaka nk'abantu senkani none ngo mabuja abantu bane senkani si bo barahari gatatu kane bo barahari niba bahari nabatwara utwaye abo bane ikibazo si amafaranga wowe ntacyo aho kugira ngo icyo umva amafaranga bufunze ngiragamero mabuja bufunze ngiragamero ahubwo rero umva ikiriho wowe kugira tutakwicira gahunda urabizi ko uri umuntu wacu abo bane reka tubaguhe mbese urirobanuza muri benshi abo bane ushima tubaguhe ariko ubutaha. Ujya urandika ku gapapuro, niba ari 50, niba ari 100, niba ari 200, ubundi uduhe mapu, ubundi njye nkwereke akantu nikorera. Aka gakapu kari kuzuye amafaranga, aya mafaranga yose yari ayanyu. Wowe nugira ikibazo rero. N'ubundi turayatsindira. Oya, abo bane reka tubakuzanire. N'ubundi turayatsindira. Ariko rero igiciro ni cya kindi, kandi noneho harimo n'agatoto we, harimo agatoto Nta kirimo se kimeze nk'uyu. Urahereza abagabo bakaguha yawe bitagoranye. Wowe ugomba kunkorera akazi, wowe ugomba kunkorera akazi, wenda ukazashaka undi muntu umeze nkawe. Ayanjye. Wowe ubu manzi. Uwo muntu arahari, arahari. Reka tumwandike. Wagira ngo turi impanga. Umva rero nkubwire mabuja, wowe kubera yuko uri umunyamahanga, ntabwo abantu b'inaha bakumenyereye. Ubu urabugumye hano tukuzanira imari. Wowe tugiye kugenda tubazane umwe umwe, ucaga ushima cyangwa ugaye, ukumva gusa igiciro ni cya kindi, nta gihinduka. Akabazo uragira uratubwira, nta kibazo tunogose. Ubwo rero wowe bugumye aha, mwana, twagiye. Imari nayibonye. Mabuja, mabuja, muraho. Mukomere, mukomere, yego rata.